igihugu kigira umutekano urambye kandi nabo bawurinda bose babeho neza mu macumbi meza n'umushahara uzira ku gihe kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho kandi neza no ku bushobozi bwa mwarimu bugomba kumera neza urumuri n'igisubizo cy'ibyo byose ni Green Party tora Green Party aho buri muturarwanda yibona Green Party icyizere cy'ejo hazaza tora Green Party. Mbere yuko dutangiza gahunda zose tubanze igice cya morali kiza gutangizwa n'ababa star muzi uwo bita Kibonge Alias Karabutoni twamuzanye na mugenzi we Gasasira bagiye gutangiza iki gikorwa bashyiraho morali nibaze bigire hino babagabo mwabonaga kuri televiziyo muri Seburikoko ngaba muze mubirebere mwoka byaramwe mwigire hino ntimuzavuge ngo ntabwo mwababonye. Mwiriwe nyakubahwa perezida wa Green Party banyakubahwa mugize biro nyakubahwa SG banyakubahwa bakandida ku myanya y'abadepite mu matora twitegura mu kwa itariki 3 z'ukwezi kwa 9 2018 banyakubahwa barwana shyaka b'ishyaka rya Green Party mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza tubahaye ikaze hano mu murenge wa Kabarondo. Uyu ni umwanya mwiza wo kugaragaza nk'igihugu cyacu kitagendera ku ishyaka rimwe ahubwo kigendera ku mitwe myinshi ya politiki. Amatora rero ubwo arimo imitwe myinshi ya politiki ni ukwihitiramo kw'abanyarwanda, tukaba tubifurije ko iki gikorwa cyo kwamamaza mu murenge wa Kabarondo cyagenda neza. Murakoze, tubahaye ikaze. Muraho neza bayoboke ba Green Party, nkuko abayobozi bari bahari baje kubakira. Twari twagize ibyago, hari umuvandimwe wabuze umubyeyi twari twagiye gushyingura, ariko twahaye ikaze mu karere kacu ka Kayonza. Dr. Nyirango tumaze iminsi tuvugana, gahunda yarayitubwiye ko muzaza muri iki gikorwa cyo kwamamaza ishyaka ryanyu muri akarere kacu ka Kayonza. Ndagumavuye Kabarondo, reka ko babakiriye neza, nabonye morali yari yose, ariko na hano tubahaye ikaze kugira ngo mugezeho imigabo n'imigambi abayoboke banyu, kugira ngo mubagaragaze gahunda nziza yo kubaka igihugu, kugira ngo twese ni ugusenyera umugozi umwe nk'abanyarwanda, kugira ngo igihugu cyacu gitere intambwe kiva aho kiri kigana heza kurushaho. Nk'abayoboke ba Green Party bamwe turakorana umunsi ku wundi, ariko Dr. tubahaye ikaze kugira ngo ibikorwa byanyu bose dufatanye mugaragaze imigabo n'imigambi y'ishyaka ryanyu n'ibyiza mugiye kugeza ku banyarwanda. Turabizi birahari, ubwo amahitamo n'ay'abayoboke n'abanyarwanda muri rusange. Murakoze cyane. Ubunararibonye n'ubwitonzi bwaragira udasobanutse. Green Party yacu
ikoranabuhanga mu burere gusigasira itegeko nshinga Samubadi zino kingantido Samubadi shinge Samubadi zino kingantido Bisiwe Ikiri yuri seninga Samubadi zino kingantido Iyo mana ikaranze nishiriza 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 Cheza amagara kwa hejuru cheza witinya iyo misozi tuzayikata n'abakatugari na Green Party witinya iyo misozi tuzayikata n'abakatugari 1 2 3 kagiye ihangane mu Green Party yaje ihangane mu Green Party ihangane mu Green Party yaje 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 nyakubahwa perezida namwe ba nyakubahwa kandida n'abashitsi bari ahangaha nagira ngo nsabe bamwe mu bayobozi b'ishyaka ku rwego rw'igihugu baze badusuhuze ariko dufite ku rwego rw'intara y'Uburasirazuba bwanarangira niba ari hafi asuhuze imbaga iri ahangaha. Dufite n'umwe mu bayobozi b'ishyaka ku rwego rw'akarere ka Kayonza niba ari hano adusuhuze. Green Party kirageze kiki cya demokarasi aho niho heza. Murakoze cyane ba nyakubahwa abakomiseri b'ishyaka Green Party bahaguruke badusuhuze. Abakomiseri bari ahangaha murakoze cyane. Tukiri aho ngaho ishyaka Green Party rihagarariwe mu gihugu hose, nayo mpamvu turi hamwe na chairman w'intara y'Amajyepfo ku rwego rw'ishyaka yigira imbere. Nyakubahwa chairman mwigira imbere, ari na chairman w'intara y'Amajyaruguru nawe naza ahangaha, na chairman w'intara y'Uburengerazuba nawe naze hano. Urabona ko ni abasore barasobanutse. Reka nongere ngarure chairman w'umujyi wa Kigali nawe aze hano. Reka nsabe na chairman w'intara y'Uburasirazuba nawe agaruke. Murabona ko iri shyaka amajwi igihe muzayatanga azagera Uburengerazuba, Iburasirazuba, Amajyaruguru, Amajyepfo. Ngaho mubasuhuze mu ndamukanye yacu. kirageze cya demokarasi. Murakoze cyane.
ndagira ngo mvunaguye nsabe trezorier cyangwa umubitsi mukuru w'ishyaka ahaguruke, nsabe na vice perezida wa mbere n'uwa kabiri bahaguruke, umunyamabanga mpuzabikorwa niba hari nawe naze, reka nikuze na perezida nawe aze n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka. Bajya kuba muteraniye hano, ishyaka ryacu rirayobowe mu ndamukanyo y'abayobozi bose. Reka dusabe perezida abasuhuze. Abanyakayonza turabasuhuje cyane kandi turabishimiye. Muri aho kandi turashimiye n'abayobozi badusuye batwakiriye no kutwakira. Green Party oye! Oye, oye, oye! Green Party oye! Oye, oye, oye! Karere ka Kayonza oye! Oye, oye, oye! Repubulika y'u Rwanda oye! Oye, oye, oye! Murakoze cyane. Murakoze. Abantu bahoze bavuga ngo ariko uyu mugabo ninde? Uyu mugabo niwe Dr. Frank Habineza. Mu matora y'ubushize yari yiyamamaje nk'umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika. Reka yongera ahaguruke, abantu bagize amatsiko ngo babateye umugongo nyakubahwa. Amashyi menshi cyane ko mwishimiye. Green Party oye! Oye, oye, oye! Green Party oye! Oye, oye, oye! Murasobanutse. Murakoze cyane. Abakandida depite bari ahangaha nibahaguruke badusuhuze, nubwo turaza kugira undi mwihariko uza kubaho, ariko nabo bahaguruke muri rusange na morali nyinshi. Green Party oye! Oye, oye, oye! Demokarasi oye! Oye, oye, oye! Kurengera ibidukikije oye! Oye, oye, oye! Karere ka Kayonza oye! Oye, oye, oye! Igihe kirageze cya demokarasi. Aho Ni heza. Amashingo kacikaci. Murakoze cyane barwanashyaka, abaturage ba Kayonza muri ahangaha. Ndagira ngo muri aka kanya nsabe DJ adushire indirimbo ya morali kugira ngo twinjire mu kindi gikorwa cyo kubagezaho imigabo n'imigambi. Mwiriwe. Ntabwo mfata umwanya munini, ndavuga ibintu bigera kuri bitatu gusa. Amazina yanjye nitwa Jambo, nkaba ari umukozi wa komisiyo y'amatora mu karere ka Kayonza. Cyambere mvuga, reka nshimire ubuyobozi bw'akarere muri rusange, by'umwihariko nshimire umurenge wa Kabarondo ku cyicaro yabageneye nk'abakandida ba Green Party. Mu by'ukuri bigaragara ko namwe ubwanyu mwahishimiye. Nshimire kandi ubuyobozi bwa Green Party, bashimire ko mutishe gahunda mwatanze. Nkomeza gusaba ko n'ahandi muzajya muri Kayonza cyangwa n'ahandi mu gihugu muzakomeza kubahiriza gahunda, kuko umuntu utanze gahunda akanayubahiriza niwe uba ugaragaje ko n'ibyo abwira abaturage n'ibyo abasezeranya ko kuko azabibakorera. Nka komisiyo y'amatora rero, ari naho nsoreza, hari ibyo tubasaba, ibyinshi muzi mu mabwiriza tugenderaho mu gihe cyo kwiyamamaza, n'amategeko y'u Rwanda muri rusange. Hari ibyo abuza mu gihe cyo kwiyamamaza. Ibyo nibyo twagira ngo twibukiranye, ariko turabizi ko mubizi neza. Ndagira ngo muri abizi ko mu kwiyamamaza twirinda gusebya umutwe wa politiki wundi cyangwa se undi mukandida duhatanye mu mwanya wo gushaka amajwi cyangwa se mu gihe cyo kwiyamamaza. Ikindi ndibaza ko muzi igihe iyamamaza ritangirira n'igihe risoreza. Aha ndagira ngo nibutse ko
mutagomba kwiyamamaza nyuma ya saa 12 z'umugoroba kubera impamvu y'umutekano wanyu ni icyambere ko bubabwije. Cya kabiri, abantu musaba amajwi ni abanyarwanda muri rusange, bagomba gusubira mu mago yabo cyangwa bagasubira mu mirimo yabo isanzwe. Ari nayo mpamvu ngira ngo mwateguje mukaza mu gihe cya saa 6 mwibazaga ko hari bagomba kubanza mu mirimo isanzwe ibatungira ubuzima bwa buri munsi. Icyo nacyo ndagira ngo mu guhimbarwa rwacu, mu kumva dufite morale nyinshi, tugerageze no kubaha igihe kugira ngo tubere urugero rwiza abaturage dusaba amajwi. Icyo nsorezaho ndagira ngo mufite indi site mujyaho, ndabasaba mwitware nk'uko mwitwaye ahangaha, uretse na hariya Kayonza n'ahandi muzajya hose muzagaragaza ikinyabupfura nk'iki, mugaragaza ubunyangamugayo nk'ubu ngubu, mugaragarira abanyarwanda kuko ko muri abantu babafitiye ejo hazaza heza. Kwiyamamaza kwiza rero, amabwiriza yubahirizwa, igihe cyubahirizwa, buri kimwe cyose turi hano ngo tubisangire turebe niba hari ikitaciye ku ruhande rw'amabwiriza kugira ngo hatagira igikoma kwiyamamaza kwacu nka Green Party, kwiyamamaza kwanyu nk'abanyarwanda muri rusange. Murakoze. Murakoze. Ndagira ngo umwanya tugezemo, Nyakubahwa Perezida, nsabe umunyamabanga mukuru w'ishyaka atwereke abakandida 4 baza kutugezaho imigabo n'imigambi. Abantu barakomeza bakibaza ati se tuzatora? Burya abantu bagiye gutora batora ibitekerezo. Ishyaka ryacu rero rifite ibitekerezo. Arakoze umusangiza w'amagambo Bwana Twishime Jean de Gracias. Nkuko mwabibonye ibihe byabaye byiza hano muri Kabarondo kandi birakomeza kuba byiza. Dufite abakandida b'inararibonye bafite ubuhanga butandukanye, haba ari mu bidukikije, haba ari mu bya politike, haba ari mu by'ubukungu, haba ari mu by'ubuzima, haba ari mu by'uburinganire, haba ari mu by'amategeko. Ibirebana n'ibyifuzo by'abanyarwanda byose abakandida bacu barabyujuje. Kubw'iyo mpamvu, niyo mpamvu aho tugeze hose ntabwo mvuga cyangwa ngo mukuru w'ishyaka cyangwa abamwungirije twe tuvuga gusa, ahubwo n'abakandida bose muri rusange tubaha ijambo kugira ngo badusangize ibyiza ishyaka ryacu ribikiye abanyarwanda. Kubw'iyo mpamvu, niyo mpamvu tugiye gutangira twakira umwe muri abo bakandida. Ni Bwana Sylvestre Hitimana, akaba afite ubunararibonye haba ari ku buringanire, haba ari ku by'amategeko, ariko we afite ibyo ari buvuge birebana na gahunda y'ishyaka riteganyiriza abanyarwanda igihe tuzaba tugeze mu nteko nshinga amategeko. Murakoze rero, nagira ngo mbasabe tumutege amatwi. Karibu. Green Party oye! Green Party oye! Oye, oye, oye! Igihe kirageze. Banyakayonza barwanashyaka, ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije, mu migabo n'imigambi mishya rifitiye abanyarwanda, nitugera mu nteko ishinga amategeko tuzihatira kunoza uburyo bwo gushyiraho amategeko, cyane cyane tuzibanda ku mategeko
umuryango muzi ko aryo shingiro ry'imbaga nyarwanda. Kugira ngo umuryango ubane mu mahoro, tuzashyiraho amategeko asobanutse atuma hatabaho amakimbirane mu miryango, cyane cyane aho tuzibanda gushyiraho itegeko rihana mu buryo bw'intangarugero abantu batita ku burere bw'abana, n'itegeko rihana abantu bakora icyaha cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina, aho tumaze iminsi twumva hirya no hino, namwe murabyumva ko hari imiryango imwe n'imwe ukumva umugabo cyangwa umugore bicanye. Ibyo byose nimutora Green Party bizasigara ari amateka mu Rwanda, kubera ko nta muntu uzajya ukora icyaha cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ngo tumujenjekere, kubera tuzaba twanogeje itegeko rijyanye no guhana icyo cyaha. Umuryango ntiwabaho neza rero utanabonye ibyo kurya bihagije. Ni muri urwo rwego muri politike ijyanye n'ubuhinzi tuzibanda, tuzashyiraho itegeko ryorohereza abaturage kubona uburenganzira busesuye bwo guhinga imbuto mu mirima yabo mu buryo busanzwe. By'umwihariko ariko mu rwego rwo kurwanya imirire mibi imaze iminsi iboneka mu bice na bimwe by'igihugu, tuzashyiraho itegeko ryorohereza abantu bose bashaka guhinga ibiti by'imbuto, haba ku nkengero z'imihanda, mu bigo by'amashuri, aho abantu mbese hose bahurira, ku buryo umuntu ashobora kuba akeneye ibyunganira inyunganiramubiri agahita abona aho asoroma imbuto yakunganira ibyo yaba yabonye. Mu yindi migambi tubahishiye, hari bagenzi banjye nabo baraza gukomerezaho, cyane cyane nko mu bijyanye n'ubucuruzi. Ndibaza ko nabyo mukeneye ko bivugururwa ku buryo bwimbitse. Murakoze. Arakoze Bwana Sylvestre Hitimana, tumuha amashyi. Nkuko mubyumvishe, mwumvise ko adashobora gusiga inyuma gahunda z'uburinganire kuko ni nazo afitemo ubunararibonye. Tugiye gukomeza nanone twakira Veronique kugira ngo nawe aze atugezeho bimwe mu migambi n'imigabo y'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda. Murakoze. Green Party oye! Oye, oye, oye! Green Party oye! Oye, oye, oye! Murakoze. Nkuko mwabyumvise, Mukangaye Veronique, ndi umwe mu banyashaka ba Green Party. Imizi n'imigambi dufitiye abaturage, nuko tugomba gushyigikira abaturage b'abadamu nkuko tubahagarariye. Gutora Green Party ntago ari uko tuzagiye kubafasha ibyo muzaba mukeneye. Gutora Green Party ni ukugira ngo tuzagendere kuri ino nyoni, niyo izaba iduhagarariye nkuko twabibonye n'umuyobozi wacu. Ikintu kijyanye n'uburezi, hamwe na hamwe mu ishuri usanga abana bakwinjira kubera abarimu babahemba umushahara udashyitse, kandi ibyo bishobora gufasha abarimu kugira ngo twebwe nkatwe tuzavugira abarimu babongeza umushahara kugira n'abanyeshuri babone uko bakwiga mu burezi bwo mu ishuri. Icyo gihe abana bacu nabo bazafashwa kugira ngo bige neza. Kandi ikindi nanone cya kabiri, nanone ku burezi bw'abana batoya b'incuke, hari igihe usanga nk'abakobwa benshi bo mu rugo babyarira mu rugo, ugasanga abana
babo babyaye barwaye bwaki. Icyo gihe tuzafasha nk'urubyiruko kugira ngo twebwe dufate nk'agatsinda runaka tuzaye dufasha rwa rubyiruko rwabyariye iwabo, tubafashe kugira ngo nabo ejo n'ejo bundi baziteze imbere, n'abamama bagire ubwisungane bwabo mu kwivuza batagombeye kujya kwirirwa birukanka mu handi n'ahandi. Girini Pati nta kindi yaje kugira ngo ibafashe, Girini Pati yaje kugira ngo ifashe buri muturage uwo ari we wese, yaba mu bwisungane mu kwivuza, yaba ari mu kwifasha bamwe bakora ubukarasi. Bagiye ku Girini Pati yabahagurukiye kugira ngo izibafashe buri umwe wese abone uko yakora atagombeye, kugira ngo kumwe umuntu aba afite agataro ku muhanda polisi zikamwirukana. Ibyo tugiye kubikuraho kugira ngo buri umwe wese abashe kwiteza imbere. Kandi nanone ni uko abanyeshuri bamwe na bamwe b'incuke usanga bamwe umwana akiga igifaransa undi akiga icyongereza, umwana umwe ugasanga ntago bahuje kubera za ndimi zitandukanye. Icyo gihe tugomba nka Girini Pati tugiye kubikuraho ku buryo buri mwana wese azajya bazi indimi izo arizo zose, tugomba kuzabishyiraho kugira ngo abana uwo ari we wese bizamufashe kugira ngo azabone ejo hazaza he heza. Murakoze. Nimuze tuyitore duhamye neza ko ishoboye, n'imbaraga z'urubyiruko n'icyizere cy'ejo hazaza mwiza w'abaturarwanda. Green Party isize imbere iterambere, itore u Rwanda rukomeye. Arakoze Madamu Veronique kutugezaho nawe imigambi n'imigabo y'ishyaka Green Party. Tutabatindiye nanone tugiye gukomeza na Bwana Alexis Bakuza kundi kugira ngo nawe aze anyuzeho bimwe ni summary, ntabwo ari byose. Imigambi n'imigabo y'ishyaka ni myiza cyane, tuyivuze twararaha, ariko twiyemeje kuzenguruka igihugu cyose tugenda dusogongeza kuri buri karere tubabwira ibijyanye na gahunda ishyaka ribafitiye, ari mu buhinzi, ari mu butabera, ari mu buzima, yewe byose ntacyo dusize inyuma. Karibu Bwana Alex. Green Party oye! Green Party oye! Murakoze. By'umwihariko ndi urubyiruko, ndi umujeni wo muri karere kacu ka Kayonza. Murumva ko ni amahirwe kuba dufite umukandida wo mu ishyaka rya Green Party karere kacu ka Kayonza. So ndagira ngo umugabo n'imigambi imwe y'ishyaka ribafitiye, nkanjye w'umunyakayonza icyanye n'ibidukikije, duhere wenda ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro hano za Rwinkwavu, za Ruramira. Uburyo bikorwamo ari nk'ahantu usanga umuturage baramufashe arimo aracukura amabuye, arakubiswe, agiriwe nabi, kandi hari inzego zibishinzwe, ashobora gufatwa ashyikirijwe izo nzego, none inzego zo zigakora akazi kazo zishinzwe, zigakemura ikibazo umuturage atabanje gukubitwa no kuvunagurwa. Nimuramuka mutoye Green Party, tuzashyiraho itegeko rirengera ibyo byose, noneho n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ku buryo buri muturage ashobora kuzajya amenya ingano cyangwa se karite y'inuza y'amabuye y'agaciro runaka avuye mu murima we. Murumva atari ibintu byiza se? Green Party oye! Imigambi rero ntabwo ari iyo gusa, wenda ku rubyiruko tugiye ku bintu by'imisoro. Ubundi abahanga mu by'umutungo kamere baravuga ngo iyo imisoro yiyongereye abasora baragabanuka. Ku rubyiruko turifuza ko turamuka dutowe twazashyiraho itegeko
byemeza ko buri mubyiruko wese cyangwa buri muturage wese ugiye gukora ubucuruzi uri hasi cyangwa utarengeje miliyoni, Green Party izashyira itegeko rimukuriraho imisoro mu gihe cy'imyaka 2. Nk'uko twabivuze, uko imisoro yongereye abasora baragabanuka. Ubwo rero nitwashyiraho amafaranga yo wenda urugero harimo ukuntu ujya kubona ukabona umuntu agiye gukora business ye ukabona imisoro irashaka kungana nk'igishoro. Kuba urubyiruko tudakora cyangwa badakora ntabwo ariko babuze igishoro, ahubwo barabona igishoro bakakimarira mu misoro. Green Party rero ibyo ngibyo izabikemura. Ikindi kintu sorezaho kubyerekeye ubuvuzi, mituweli de santé. Ugasanga uyu munsi wenda baraje ati no kwishyura mituweli, basanga amafaranga ufite bakagurisha itungo ryawe. Noneho se ko barigurishije wenda hasigaye umuntu umwe mu rugo utishyuriwe mituweli, araje ugiye kwivuza ntabwo bakuvuye ngo babanze bose bishyure. Twebwe nka Green Party tuzashyiraho itegeko nituramuka dutowe rikumira ibyo byose, ahubwo niba umuntu we yishyuye mituweli, urugero nk'umuryango w'abana nka 6, none se umwe niyishyura mituweli undi nayishyure, ejo wayishyuye akarwara ntibamuvure, azabasha kujya gushakira abo bandi badafite mituweli gute kandi banze kumuvura? Urumva ko ni ikibazo. Ndumva rero imigabo n'imigambi yo ni myinshi. Okay, hari kandi nabibutsa, ari nk'ibintu nigeze kubona ikayonza hari ejo bundi, ugasanga umuntu ibicuruzwa byo mu isoko bakavuga ngo ntago winjira utatweretse gitasi wishyura mituweli, kandi wenda twayihe nagiye kuyigurisha ngaje kwishyura mituweli, ubwo sazayigurisha gute kandi bamukumiriye kwinjira mu isoko? So imigabo n'imigambi yo ni myinshi, yani niyo gusa n'abandi nyine baraza kubibagezaho. Icyo nababwira ku itariki 3 mu gitondo ni ukuzagenda mu cyumba cy'itora hahandi mu kumba ukareba hari kino kinyoni cyo bita Kagoma, ugashyiraho igikumwe cyawe, uzaba ushyigikiye Green Party, then tuzabagerereyo. Murakoze. Green Party oye! Ati nutora Green Party ugashyira igikumwe cyawe ku kirango cya Green Party kiriho inyoni ya Kagoma cyangwa igo mu Cyongereza, uzaba utoye uburenganzira, uzaba utoye imibereho myiza, uzaba utoye umutekano, utoye amajyambere, utoye iterambere, ntacyo usize inyuma mu byo ufite mu nzozi zawe. Tugiye gukomeza rero nanone twakira Madame Beatrice kugira ngo nawaze atugezeho imigambi n'imigabo y'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. Karibu. Murakoze. Nitwa Mujawimana Beatrice, nturuka mu ntara y'Amajyaruguru. Nimutora Green Party tuzabavugira ku bijyanye n'ikibazo duhanganye nacyo cyane cy'ibiyobyabwenge, dufatanye n'inzego zibishinzwe nka polisi gushyiraho amatsinda arwanya ibiyobyabwenge, haba mu nzego zo hasi mu mudugudu, kuzamura ku rwego rw'umurenge n'ahandi, kuko nta terambere wageraho unywa ibiyobyabwenge, kandi mu bidindiza iterambere ryacu n'ubuyobyabwenge birimo. Murakoze, nimutugirire icyizere mukaduhundagazaho amajwi, nituramuka tugeze mu nteko ishinga amategeko tuzatora amategeko abereye abanyarwanda bose, kandi tugenzure niba amategeko twatoye inzego zibishinzwe zarayashyize mu bikorwa. Murakoze. Arakoze Beatrice. Ati nimutora Green Party tuzashyiraho amatsinda dutora amategeko mu nteko nshinga amategeko
akumira kandi arwanya ibiyobyabwenge kugira ngo tugire urubyiruko rw'ejo hazaza rwiza rufite gahunda, rufite icyerekezo, rufite imibereho myiza. Mbese kuko murabizi neza ko urubyiruko ari zo mbaraga z'igihugu, nizo mbaraga igihugu kibonamo, nibo musingi w'iterambere, niwo musingi w'amahoro, niwo musingi w'ubuzima, niwo musingi w'ibyifuzo byose igihugu kiba gifite. Iyo ufite urubyiruko uba ufite byose, kandi turabizi neza ko urubyiruko rugize guhera kuri hafi 70% urubyiruko nirwo rugize abanyarwanda, sosiyete nyarwanda. Bivuze ngo nidushyira imbaraga mu rubyiruko, muri iyi minsi murabizi dufite wawa nk'ikigo gishinzwe kugorora abana cyangwa urubyiruko rwishoye mu biyobyabwenge n'izindi ngeso mbi zitari nziza. Muri gahunda yacu y'ishyaka tuhasanze ikigo cya wawa kidahagije, dukeneye n'ibindi bigo bicyunganira ku buryo bashobora kwakira umubare munini. Icyo ni kimwe. Tuzavugurura n'imikorere y'ikigo cya wawa kugira ngo abantu bagiyeyo be kwiheba, ababyeyi babo be kuvuga ngo umwana wanjye abaye hate hariya hantu. Bagiye bavayo bazi ko bagiye ku mashuri, bavanayo ubumenyi, n'ubundi barabigisha, ariko tuzabishyiramo imbaraga, ndetse duteganya ko tuzashyiraho n'uburyo umuntu wavuye wawa cyangwa kuri ibyo bigo duteganya gushyiraho azaza ahabwa n'ubushobozi bwo guheraho. Niba ari imyuga runaka yize, hagire ikigega kimugenera umubare w'amafaranga runaka cyangwa ibikoresho mu byo yize, kugira ngo abone aho atangirira, havanayo ubumenyi ngo bwicarane, ejo narambirwa asubire ku biyobyabwenge. Ibyo ni muri bimwe by'urubyiruko tubabikiye, kandi nk'uko mwumvishe tuzaba dukumira n'ubundi buryo bushobora gutuma bishora mu ngeso mbi za hato na hato, kandi tubona neza yuko ariyo peteroli y'igihugu. Arakoze rero mugenzi wacu kubwo kutubwira ku byo kurwanya ibiyobyabwenge. Ni byinshi cyane dufite, ntabwo nk'uko twababwiye twabirangiza. Dufite gahunda zijyanye n'umutekano, aho duteganya gushyiraho uburyo burenze bw'abasirikare n'abapolisi tumenyereye. Tuvuga ko tuzashyiraho urwego twita mu gifaransa ngo Conseil National de Sécurité. Urwo ruzaba ari urwego rufatanya ruhuza abasirikare, abapolisi ndetse n'abasivili, kugira ngo bahurire hamwe kugira ngo babone umutekano, batange ibisubizo kuri bimwe ku ngingo zirebana n'umutekano. Ni byinshi. Ku butabera tuvuga ko ibyo bakunze kwita ibigongo byo kwa Kabuga ngo by'inzererezi, ibyo byose tuvuga ko tuzabishyira mu murongo, hakabaho inzego za polisi zizwi, aho umuntu bavuga ngo arafatwa aramara iminsi ngahe kugira ngo ashyikirizwe imbere y'amategeko, cyangwa nimba adujuje imyaka yo gufungwa ajyanwe muri ibyo bigo nk'uko twagiye tubisobanura. Ibyo ni bimwe nabyo, kandi tuzi neza yuko ahenshi mu gihugu ibyo bigo bifunga mu buryo butemewe n'amategeko bihari. Ibyo tuzabirwanya kandi tuzatora amategeko abikuraho burundu. Tugiye gukomeza, reka dusabe DJ wacu kugira ngo n'abashyushyarugamba bacu kugira ngo bagaruke hano imbere, kugira ngo adushyiriremo umuziki, dukomeze twizihize gahunda yo kwamamaza mu Kayonza. Hari umwana ananire akora iki kuko ariko manyana jewe ubu ngubu mu buzima manyanga urandebera manyana noneho wasenze ze saha jewe hari undi uhetse oya mwiriwe ariko manyana koko ari nje nawe n'indeso
ari njye nawe ninde so ushatse kuvuga ko ndi imbwa se ndakubajije ari njye nawe ninde so ni wowe wari bwambone izi saha nasize urumva kamemu niba wowe uri papa ni wowe nkurikiza ni njyewe ukurikiza sorry aba ni abayobozi tiruta abashyitsi sorry njyewe wumva ubu ntunkojeje isoni imbere y'abantu ubu ufite uburere wowe nsabye imbabazi ubundi se habaye iki ko njyewe ngiye kujya mu bya mituweli urumva kandi byange bikunde ntabwo tugomba kubura hano ku kibuga sibyo uranyumva neza se kuva ryari nkino umupira ngewe ndakubwiye kugira ngo wanjije ntabwo uzi yuko ishyaka Green Party ntabwo duhora turyumva Green Party ntabwo wari uryumva Green Party kuri radiyo cyangwa se no ku mateleviziyo ntabwo usanzwe yewe mama nangaye baje Green Party ibi byose biri mu nshingano zabo no gutanga uburezi bwiza umwana nkawe ntagasinde ntagakore icyakata urandebera koko ariko ubuse mama yanjye reka nkubwire oya uretse ntabwo najya imbere ya Green Party nasinze none nkora iki nyine ubambwirira nyine ahubwo ibi biraba byiza babona ko inshingano zabo bagomba kujya bazishyira mu bikorwa cyane cyane nk'uburezi bw'ibanze mu ntego zabo urumva ntabwo ejo twabyumvaga kuri radiyo tugomba kugenda none se ngiye Green Party ndayizi sibyo abantu beza abantu rwose nuko ubona ngana gutya njyewe banyemereye nuko nasinze nkabagera imbere ndabizi bahita bamereza ipinya urumva ariko tinyuka tugende mbwira banza umbwire imigabo n'imigambi yabo oya pardon uri papa udatuma ntakubahuka mbwira ibyo byose nibyo bagomba kumenya ubahuka se umwana ubahuka se ni umwana nyabaki umva nkubwire tugende si wowe wahoze ubisobanura nimugoroba nakerewe amakuru ndabizi ariko ngende mbibonere reka urambeshya ndabizi ndabizi urambeshya niyo mpamvu ndimo kukubwira ibi ngibi tugende twagiye ibintu byose ko byabaye Green uraho neza nawe urimo kwiyamamaza nk'ubu koko ibi ni ibiki nzagutora rwose wujuje ibyangombwa uri mwiza uzi ubwenge uri ibintu byose izina ry'imana nzagutora reka nawe uriyamamaza wowe uzi nzatoramo ndeka bose basobanukira ndabona bose basobanutse ako se iyi shyaka ni ishyaka nabyumvishije ubuyobozi ngaho ngirayo umva nkubwire nakwigishije ikinyabupfura cyanjye bwite kugira ngo uzajye ugera imbere y'abantu ufate ikigofero wenda ugenda ukiza nyuma sibyo ngaho usuhuza abantu mu kinyabupfura cyinshi cyane muraho turabakiriye rwose Green Party turabakiriye uyongeye mubona kuri televiziyo si waraye umbwiye mubona uramumenya aha rero nagira ngo ndebe ko ujijutse koko nagira ngo ndebe ko kuri bumumenye niba bazanye niba ari Green Party niyo nzatora none se ahubwo nyibutsa ni ryari ku itariki 3 z'ukwa 9 irangamuntu yawe ngomba kuva mbiboneye n'inzoga zinshizemo sigushizemo iyi ni ishwadiro wabimenya ariko nabimenye Green Party murabona ko Green Party ari igisubizo cyane cyane ku rubyiruko n'abanyarwanda muri rusange nimwamubonaga yasinze
ariko arabibonye abona igisubizo mu mutima we ahubwo bijye ashyiremo n'akazi k'imbyino ubyine ndishimye rwose Green Party bashyiremo nka cinye ariko wahembuye umurwayi abakunzi ba rege bari ahangaha n'abakunzi ba rege bari ahangaha DJ shyiramo yashyiramo yabonye shyiramo tubyine umusinzi agira injyana ye Fote na realite ishyaka buri munyarwanda yibonamo ni Green Party sukuma DJ nimutanga mbara amashyi ndigendera mama amashyi cyangwa nashaka ko mbabyinira amashyi uriko amashyi turayakeneye sukuma DJ noneho ngiye kubabyinira nk'umukobwa murayama amashyi cyane ntabwo muyama ndumva nta kibazo tugeze tugira muri Kayonza twazindukiye Kabarondo naho byagiye neza kandi na hano ndabona biri kugenda neza bashimira inzego za leta na polisi y'u Rwanda n'abandi bose babifitemo uruhare muri makeya nagira ngo nongere mbagezeho imigabo n'imigambi yacu mwaka ushize twari twayibagejejeho aribyo twavuguruyemo kubera ko mu byo twavugaga umwaka ushize aribyo leta yemeye ikabikora ibyo twabikuyemo ariko hari n'ibindi byinshi bitakozwe cyangwa twifuza gukora n'ibindi tugomba gukosora mu byo twari twasabye mu mwaka ushize harimo nk'ikintu twari twasabye cy'uko mu kurinda umutekano w'u Rwanda tuzazana icyogajuru cyo bita satellite mu gifaransa leta y'u Rwanda yarabyemeye ko izakizana icyo gihe abantu bavuga ngo ntabwo bishoboka ariko barabyemeye bivuga ko n'ibindi tuvuga nayo bizakunda hari n'ibindi twavuze ku bijyanye na mituweli ko yari imeze nabi itinda umuntu yishyura akamara ukwezi ubu baremeye yuko umuntu ashobora kwivuza agejeje kwishyura ndetse n'uburyo bwo kwishyura bwaroroherejwe ariko hari ibindi bitarakemuka tugomba nabyo kongera gushyiramo imbaraga kuri mituweli bikemuke serivisi yayo igire neza ibe nziza ndetse n'umuntu ufite mituweli nawe agira agaciro n'undi wese ufite ubwishingizi kugira ngo n'uba ugiye kwa muganga nawe baguha agaciro ubone iyo miti myiza ndetse niba ufite n'indwara zikakaye zigoye ushobora kuba washobora kujya kwivuriza hanze dufite na gahunda yo gushyiraho ikigega cyafasha abantu batishoboye kugira ngo bashobora kuba bavuzwa indwara zikomeye bajyana mu mahanga mu Buhinde n'ahandi batiriwe bavunika kuko ari igihe usanga umuntu yarwaye bikomeye bagomba kugurisha imirima inka zose bakazigurisha kandi bikanga icyo kigega tuzagishyiraho ni mu rutora kugira ngo iyo mituweli no mu serivisi y'ubuzima bizagende neza turacyafite gahunda nziza ku burezi ku banyeshuri umwaka ushize twari twabijeje yuko ababyeyi banyu nibadutora bizaba byiza ku ishuri murabyibuka ngira ngo twari twabijeje ko umwana nta mwana uzajya usonza ku ishuri tuzashaka ifunguro yo ku manywa ndetse twari twavuze ko tuzashyiraho n'akaboga n'akabuto murabyibuka neza iyo gahunda ntabwo twigize tuyireka iracyahari nimudutora tuzashyiraho itegeko dushyiraho na bije minisiteri y'uburezi tuyongere bije kuri abana bose biga aho babona ayo mata babone n'ibiryo saa sita abana bige neza kuko umwana iyo yariye yiga neza agafata ndetse muri gahunda y'uburezi na mwarimu ntabwo dushobora kumwibagirwa kubera ko mwarimu agashahara kiwe kaba ari gakeya kandi ugasanga nawe afite umuryango rimwe na rimwe agomba no gukodesha inzu no kurira abana biwe ugasanga biragoye umushahara wa mwarimu tuzongera tuwushyire kuri gahunda tuwongeze kugira ngo mwarimu yigishe abana bacu nawe ameze neza biracyari kuri gahunda muribuka twabwiye ikibazo cy'ubutaka yuko tugifite muri gahunda ubutaka twese ntabwo tugira nanjye mvuga ko mfite ubutaka ariko ndabukodesha kuri leta imyaka 25 n'abandi nuko mu cyaro ngo ni imyaka 49 ntabwo nukuvuga turakodesha turifuza yuko itegeko y'ubutaka turivugurura aho kugira ngo dukodeshe ubutaka kuri leta bube ubwacu
leta nayo yihitiremo ifite byinshi, ifite iriya muhazi yose ni iyaje, ntabwo ushobora gukandagira muri ya leta. Iya misozi yose mubona yose ni iya leta, izahitamo iyo misozi, iyo biyaga, iyo migezi n'ahandi yifuza, ariko dusigira ubwacu butoya dufite, dukuba bari na butoya kabanza kacu nitukishurire umusoro. Uwo musoro tuzashaka itegeko riwukuraho, kuko ejo bundi mwari byumvise abari bariyo mu nteko nubwo bavuyeho bawukubiye inshuro 10. Turifuza ko iyo tegeko ryazasubirwamo, umusoro w'ubutaka ukavaho, ubutaka bukaba ubwacu, gakondo yacu ikaba iyacu, ikibanza cyawe kikaba ikibanza cyawe, utagikodesha kuri leta. Aho niho heza. Izo gahunda turazifite. Abanyakayonza tuzi ko mufite n'ibibazo bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ndabizi twari za Rwinkwavu n'ahandi hose muracukura za kariyeri. Turifuza tuzashaka amategeko meza arengera abacukuzi, ndetse n'ibintu bicukurwa ayo mabuye y'agaciro abanze yongererwe agaciro mbere yo kuyoherezwa hanze. Tuyongera agaciro ku buryo ikintu baza wagurisha amafaranga 1000, we wakigurisha 10,000. Kuvuga ngo ya mucukuzi nawe azagire ikintu kisigara, ndetse naho bacukuye nuvuga ngo Rwinkwavu hagume kuba hari ahantu hakomeye cyane n'iyi Kayonza iteye imbere, kubera ko ari imari nyinshi cyane iva hano, ariko iyo mari igenda nta gaciro ifite, ahubwo yagera iriya bakayikuramo agaciro bakabigarura inaha bakabitugurisha ibyo twabahaye ku mafaranga menshi cyane, ahubwo nayo twari dufite yose bakayatwara. Tuzabanza tubyikorere hano, tubitware tubibagurishe bifite agaciro, natwe dushobore kuba twakira. Iyo gahunda irahari, ariko no gucukura tucukure muri gahunda, tarupfa gucukura ibisimu tumena ibitaka aho twishakiye mu migezi usanga byaziba n'amazi, kandi natwe n'abacukura baje n'ubwishingizi bashobore kuba atari abantu bahita bagira ibibazo nta gikurikirana, turabizi aho biba. Ibyo byose kugira ngo bijye kuri gahunda neza. Amategeko ajyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro tuzayasubiramo tuyanonosore kugira ngo bibe byiza cyane kurushaho. Aho neza kuvuga ngo ibibazo by'amazi nabyo biri muri gahunda zacu. Gahunda yacu ku mazi meza nuko tugomba kugeza amazi meza ku banyarwanda bose hafi yabo. Niba bidashobotse ko twayageza mu rugo iwawe, nibura hafi y'urugo rwawe habe hari amazi meza ya robine. Iyo niyo gahunda dufite, kandi birashoboka, turabizi ko bishoboka, ko bizakunda. Nyagira ngo ndangirize ku kijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Twese abanyarwanda benshi hafi 95% dutunze n'ubuhinzi n'ubworozi. Icyo twifuza nuko umuturage agira uburenganzira mu guhinga icyo yifuza. Hari tegeko ririho rigutegeka guhinga ikintu runaka. Turifuza yuko leta yazagira ahantu hayo, niba ari aho guhinga ibigori byo gucuruza ikahahinga, ariko umuturage niba yifuza guhinga ikijumba cyangwa umwumbati cyangwa guteramo amateke abe yabikora mu karima kiwe. Leta niyifuza guhinga ibyo bigori cyangwa amasaka, nta kibazo izashaka aho bihinga, ko ntabwo yabura ubutaka aho kubikora, ariko ku muturage agira ubwo burenganzira bwiwe. Nuvuga ngo itegeko rijyanye n'ubuhinzi tuzarivugurura, ndetse dushiraho n'ubushobozi ku buryo habaho agronome ku rwego rw'umurenge rw'akagari. Agronome abe hafi yacu atugira inama, tumenye ukuntu duhinga n'ukuntu tworora bikemuke neza, kubikorera mu kajagari. Kuri ibyo uriko namwe turabahishiye, hari ikigega tuzashiraho kihuza abantu bafite akazi n'abatafite akazi, tuzakitwa Rwanda Employment Agency, Agence Rwandaise d'Emploi. Icyo kigo kizajya gifasha abantu gushaka akazi, gifashe n'abashomeri kubona akazi, baba bize n'abatize, baba bafite za lisansi n'abatazifite, n'umwe wese afite ikintu yashobora gukora. Kandi tuzi ko hari ahandi mu bindi bikora, na hano birashoboka. Njyewe warahunze uko bikora, kandi nabagishije inama baremeye ko natwe bazaza bakadufasha tukabikora hano mu Rwanda. Ntabwo ari ibintu dukuye mu ijuru, ibintu bibaho ku isi hano birashoboka cyane rwose. Aho iyo misoro rwose ku bacuruzi, imisoro tuyifite gahunda yo kugabanya imisoro. Turifuza yuko umuntu asora ku bijyanye n'ubushobozi wiwe, gusohora imisoro myinshi cyane irenze urugero. Ndetse ku rubyiruko rwo imisoro ku myaka 2 urubyiruko ruba rufite projet cyangwa umushinga w'urubyiruko, muba umushinga w'ubworozi, yaba ubuhinzi, yaba ari ka business, muri mu ka koperative kanyu muzakuriraho imisoro mu gihe cy'imyaka 2. Aho
kugira ngo ubanze ubone agafaranga mbere yo gusora erega agomba gusora umuntu ufite akantu ntabwo waba ufashe ka credit gatoya gutya batangira kugagasoresha uzasanga ugiye mu gihombo ahubwo n'akantu watanze bahita bagatwara nuvuga ngo mu myaka 2 urubyiruko projet z'urubyiruko tuzazisonera umusoro icyo yo niyo gahunda dufite kandi bizakunda tushyiraho n'ikigega gifasha urubyiruko kugira aho badafite ingwate kuko twabonye BDF bitakunda BDF nayo isa nkaho imezemo aho hari banki tuzashaka ikindi kigega cyafasha urubyiruko badafite ingwate kugira bashobora kubona igishoro kuko abantu benshi barangije kwiga bakabura igishoro kandi leta ikatubwira ngo twihangire imirimo ugasanga ngo umurimo bidashoboka udafite igishoro udafite capital iyo yose twabyizeho kandi tuzabinonosora kubera ko uyu munsi ntabwo ari njyewe wenyine urimo kwiyamamaza nego nanjye ndabasaba ijwi ariko hari n'abandi turi kumwe nabo barimo kubasaba amajwi kugira ngo muzatoye ishaka Green Party ubwo nagira ngo ngiye guhamagara ku bandi baze kandi ikindi nabibusa nanjye ndi umunyakayonza kugira ngo mmeya ashobora kuba yabyibagiwe ndi umunyakayonza hano niwe nakandagiye nje mu Rwanda muri hano muri Kayonza do hariya kuri station tukaba tutuye hariya Inyamirama urumva ko ndi umunyakayonza nukuvuga ngo iyo mbijeje ntabwo mbabesha kuko nanjye hano mfitemo abavandimwe banjye baratuye hano muri Kayonza na hano Gahini barahari nariya hakurya hose mu Mutara barahari urumva iyo mbijeje nzagaruka mu bimbaze ko batubwiye ibi kuko utabikoze ngomba kubikora kuko sinshaka ko zagira ikimwaro iwacu ikayonza sibyo ku itariki 3 y'ukwa 9 nukuzinduka kare ugashira igikumwe ahari inyoni y'akagoma aho no ari Green Party nubwo muri ubikora uzamenya ko twese tugiyeyo kandi tuzajya tugaruka n'amategeko tuzajya dukora tuzajya tugaruka tubagisha inama mbere ko dukora ayo mategeko tubagisha inama ati hari itegeko runaka rigiye gukorwa murabyumva gute hari umushinga w'itegeko runaka uvuye muri leta murabyumva gute mutanga ibitekerezo byanyu tubushemo kugira ngo nibikorwa mwe kwijujuta kuko ari igihe amategeko akorwa abaturage bakijujuta tuzashiraho iyo budget mu nteko ku buryo ayo mategeko yakorwa mukazajya mugira uruhare muri ayo mategeko kandi mugashobora gutanga n'ibitekerezo kuri internet umuntu neba afite igitekerezo ciwe yifuza ko kivamo itegeko akaba yatanga igitekerezo ciwe abandi bantu bakagitorera kuri internet icyo gihe yabona n'abantu 10,000 bagitoye icyo gitekerezo inteko ikaba yakwicara icyo gitekerezo ikaba yagitora itegeko ubwo n'uburyo bushasha tuzashiraho nabwo hari mu Rwanda kandi ko buhari mu gihugu cy'Ubwongereza birakorwa na hano byakorwa kuki bitashoboka twese ko turi abantu twese birashoboka ubwo nagira ngo nsubize MC micro atuhamagarira abandi bagomba gukurikiraho mwakoze cyane kandi mugira amahoro Green Party oye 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 DPR oye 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 mwakoze cyane ndagira ngo mpamagare kandida depite Sylvia aze atugezeho imigabo n'imigambi Green Party hoye! Oye, oye, oye! Green Party hoye! Oye, oye, oye! Murakoze. Nitwa Mutesi Sylvie nkuko babivuze. Icyo nshaka kuvugaho, ndashaka kuvuga ku kijyanye n'ubuzima. Imibereho myiza y'umuturage w'umuturarwanda. Icyo nshaka kuvuga ni kijyanye na mituweli. Ndakivugaho gake kuko umuyobozi yabivuze. Icyo ngiye kuvugaho twajyaga dutanga mituweli ikamara iminsi bakakubwira ngo uzivuza nyuma y'ukwezi gushize. Ariko ntabwo bikwiriye ko umunyarwanda yakwishyura mituweli akazivuza nyuma y'ukwezi. Byari bikwiriye yuko umunyarwanda yajya atanga mituweli yarangiza agahita yivuza. Nta kundi rero byashoboka mutadutoye. Turasaba amajwi yanyu nicyo cyatuzanye hano. Nimudutora tukajya mu nteko tuzabavuganira, tuzatanga ibitekerezo byacu.
ntabwo nasoza navuze ku bajyanama b'ubuzima, abantu duhorana umunsi ku munsi, cyane cyane abamama, ababyeyi. Twese turi mu byiciro bitandukanye by'ubudehe. Wenda hano ni mu mujyi, ariko twese ntabwo ari uko dutaha mu mujyi. Abajyanama b'ubuzima bafite ikibazo, niba mujya mubikurikirana, ikibazo kijyanye n'itumanaho. Babahaye amatelefone n'amayinite barayabaha, ariko nagahagije ku buryo ushobora kurwaza umwana ukajya ku mujyanama w'ubuzima nijoro, wenda uri rubanda rugufi nta mayinite ufite, wageraho nakakubwira ngo nta mayinite mfite kuri telefoni. Twasabaga yuko nimudutora mugatora Green Party, twasabira abajyanama bacu b'ubuzima ko bazahabwa umurongo utishurwa. Ikindi navugaho, twasabaga yuko nimudutora tukajya mu nteko muduhaye amajwi yanyu, nk'uko habaye imodoka mu murenge ishinzwe isuku. Ndabivuga nk'umumama kubera ko nzi bigoye. Twazasaba yuko habaye imodoka mu murenge yunganira imbangukiragutabara muri cya gihe umujyanama adafite ubushobozi bw'uko afite umurwayi ahita amutegera, bagahamagara iyo modoka hafi ikaba yatabara hakiri kare. Rero ndabashimiye, murakoze, mugira amahoro y'Imana. Green Party oye! Demokarasi oye! Abari n'abategarugori oye! Aho niho heza. Ndagira ngo arakoze kandida Depite Sylvia, ndagira ngo nsabe Vincent kandida Depite nawe azamukorere mu ngata igire hino. Karibu. Nakoze banyakubahwa abayobozi b'ishyaka rya demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda, banyakubahwa abayobozi b'akarere ka Kayonza ndetse n'ab'umurenge wa Mukarange, banyakubahwa abakandida Depite bahagarariye ishyaka rya demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda, banyakubahwa abaturage bahagarariye abaturage batuye mu karere ka Kayonza hano twaje gusaba amajwi. Twifuje kubagezaho bimwe mu migabo n'imigambi twateguye byinshi mu byerekeranye n'ubutabera tuzabakorera igihe mwaduhundagajeho amajwi mukadutora tukajya mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Igiye kubibagezaho nitwa Habumugisha Vincent. Mu byerekeranye n'ubutabera turifuza ko igihe twageze mu nteko ishinga amategeko tuzatora itegeko riha ububasha urukiko rw'ikirenga kuba rurenze izindi nkiko zose mu Rwanda, nk'uko mu mategeko ubundi urukiko rw'ikirenga bisobanura. Aho niho heza. Turifuza ko mu byerekeranye n'ubutabera, kuko tubona bigoye abanyarwanda benshi, yaba ari uwize n'utarize, twazashyiraho ICT centers mu tugari kugira ngo habashe gutangwa ibirego ahantu bibegere, kuko hariho systeme yitwa ESMS. Ntushobora gutanga ikirego udasobanukiwe n'ibya internet. Ariko tugeze mu nteko twatora itegeko risaba leta ko izo ICT centers mu tugari zibaho kugira ngo abaturage bose bazabashe gufashwa no gutanga ibyo birego. Iyo mpamvu rero tubasaba ijwi ryanyu kugira ngo tubabere intumwa nziza hariya mu nteko ishinga amategeko. Ku byerekeranye no gutora amategeko, ntabwo tuzaguma hariya mu nteko ngo twicare gusa guverinoma itwoherereza umushinga w'itegeko runaka bite tuwutora tutabanje kubabaza. Turi abana banyu, turi abavandimwe banyu, abandi turi abakwe banyu, tuzajya tuzi iwanyu mu midugudu
mu nteko rusange tubaganirize tubagezeho igitekerezo guverinoma yatugejejeho muduhe ibitekerezo twashingiraho mu gutora itegeko runaka. Iyo mpamvu rero niyo ituma twaje hano kugira ngo tubasabe amajwi. Muzitegereze ku rupapuro rw'itora ahari inyoni ya kagoma ahagenewe kujya igikumwe mukihashyire, muzaba mutoye abakandida bari mu ishyaka rya demokarasi no kurengera ibidukikije. Kudutera rero nta gihombo kirimo, kuko nk'uko twabibasezeranyije ko tuzajya tugaruka, tuzashyiraho itegeko rikangurira umudepite uwo ari we wese ko adatura mu mujyi, ahubwo aza gutura hamwe hafi y'umuturage wamutoye kugira ngo amenye imibereho afite. Murakoze rero, gahunda ni ya yindi ku itariki 3 mutora Democratic Green Party of Rwanda. Green Party oye! Akarere ka Kayonza oye! Oye! Aho! Niho heza. Arakoze Bwana Vincent. Ndagira ngo kandida depite ni Mukuze Goreti aze aheture iyi mihigo yacu y'abakandida depite b'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda. Murakoze, turabashimiye kuko mwatwakiriye tugikandagiza ibirenge byacu hano, twahise tubibona mu maso yacu ko mwatwishimiye. Twaje rero ntabwo turi buvuge byinshi bagiye babivuga kandi turacyabivuga n'ahandi, turabyohereza na henshi barabyumva. Twaje hano mu rwego rwo kubasaba amajwi nk'abakandida b'ishyaka ryacu, ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda ari ryo Green Party. Twaje hano rero kubasaba amajwi kugira ngo tubazababere intumwa za Rwanda, intumwa zizabagererayo, intumwa zitazabatenguha, intumwa muzatuma mu gitondo nimugoroba zikamanuka zizanye igisubizo, intumwa muzaha ibibazo byanyu tukicara hamwe tukabisesengura tukabishyira mu gasanduku k'ibitekerezo tukabizamukana twihuse tukabazana ibisubizo binogeye rubanda mu ngeri zose. Tuzazana ibisubizo by'urubyiruko kuko harimo urubyiruko mu bakandida, tuzana ibisubizo by'abamama kuko barimo nanjye ndimo, tuzana ibisubizo by'abagabo kuko turi ingeri zose. Murumva ko ibisubizo bizabonekera hose icyarimwe wemwe. Green Party oye! Abari n'abategarugori oye! Ntabwo ntinda rero ngo nizimbe mu magambo, ibyinshi mu ngubwirwa bike, ibyinshi ubwirwa make amenshi akumva na beneyo. Buriya rero ndashaka ngiye kuvuga ku ihame ry'uburinganire. Ihame ry'uburinganire nubwo barishyizemo imbaraga nyinshi cyane, ariko haracyariho inzira ndende dushishoza tukabona ko itaranozwa neza. Abantu nubwo babishyiramo imbaraga, ariko iyo urebye mu mico n'amadini ubona batabyakira kimwe ngo babyumve kimwe. Twebwe rero nimumara kudutora mukaduhundagazaho ayo majwi menshi cyane atari make, tuzabazamukira tubagerere mu nteko ishinga amategeko dufatanyije n'abandi, dufatanyije n'abo tuzahurira nabo barimo kwiyamamaza hirya no hino. Twicare hamwe dusesengure, tuvane ibibazo hasi tubijyane hejuru, tumanure ibisubizo tubizana mu bayobozi, mama abaturage nabo batwibonemo. Ihame ry'uburinganire rero tuzicara hamwe twongere turisubiremo neza, turisesengure neza,
aho ugisanga abagabo n'abagore hakiri ihohoterwa mu ngo zabo, hakiri twa dukokora two mu buriri ngo nikamve inyuma, ka kandi umugore atabasha kubona uko avuga imbere y'ubuyobozi. Aho hantu turazongera twicare hamwe turisesengure, tugigeho neza, ibintu bifatike tubizamure, wa mugore w'ababyeyi nawe tuwishimangire, hanyuma tumanura ibisubizo bihamye byishimwe bizajya bituma umugabo n'umugore yitunda isheri, umugabo akamwita sheri n'umugore akamwita sheri, hatongeye kugira uwongera gutema undi agatwe ngo agashyire hariya. Aho ntabwo natinda rero, ndumva murimo kumva ibyo dushaka kuvuga. Icyo dusaba ni amajwi, natwe tukazabavuganira. Gusa umurabyo uratinda, ni nko kuzimya buji, muzaba mudutuma murana ibisubizo murabe mwishimye. Ikindi navuga cya kabiri, ndavuga perezida wacu yabivuzeho gatoya, yavuze kuri biriya bya kariyeri, ariko ndashaka gushimangiraho ijambo rimwe rivuga ngo tuzakora amakarita azerekana aho amabuye y'agaciro aherereye, kuko hari igihe mujya gucukura amabuye n'ibirebana n'ibidukikije, ukagenda ugacukura ugasanga ni imonyi, ukongera ugataba ukagenda, ukajya hano ugasanga ni ikigugu ugataba ukagenda, ukajya hano ugasanga si zahabu ugataba ukagenda, noneho bigatera za nkangu za zindi kubera kugenda ucukagura utaramenya ahantu ibuye riherereye. Tuzakora amakarita azajya yerekana ahantu iryo buye riherereye runaka n'agaciro karyo. Aya makarita nayo turabifite muri ngengo yacu imwe. Tuzabikora kandi tuzabikora. Nimuramuka mudutoye, ntabwo ibyo byashoboka mutadutoye ngo muduhe ya majwi, mudutume natwe muzarebe. Ni nko kwigererayo, ni kuba wakwigiriyeyo. Ntabwo narangiza rero ntizibye mu magambo, reka ndekere aho ngaho, nimudutore mwirebere ikizakurikira. Murakoze cyane. Green Party oye! ikoranabuhanga mu gusigaza itegeko nshinga turi muri gaza dutangaza n'ibigwi byawe, imigambi ufitiye abanyarwanda turagukeneye urasobanutse. Imipati yacu itore, iryo shyaka riboneye ribereye abanyarwanda bitore, kandi twese twiyumva bitore, ubutaka busubizwa abaturage.
isoko ishohera n'imbaraga ije kugira ngo amahoro n'umutekano byibakazwe ije kugira ngo umugore akomeze ahabwe ijambo ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party ije kugira ngo amahoro n'umutekano byibakazwe ije kugira ngo umugore akomeze ahabwe ijambo ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party twamenye byinshi mu bigwi byayo kuyitora n'amahitamo meza kurwanya ruswa ndetse no guca akarengane guharanira uburenganzira bwa muntu no kwimakaza amahoro yezu nandi ni Green Party urabona ukuntu rwose bagenda bazenguruka bakwereka bati rwose iki aragusha abaturage bakazana bakunze cyane rwose muri abana beza muri abantu b'abagabo niba ariko Green Party isize imbere yezu umwaka itagusoza rwose Frank Habineza sinangereka ngo wese chance ni inshuti y'urubyiruko areka mwaka byaramwe ayesa iyo nari ni Green Party kigusaba ni igikumwe gusa ubundi ibindi kazirebera gusa umwana muto akabyina rwose nta kindi kimutera ibyo byishimo nuko akunda iki Green Party abanyakayonza kana agaciro tubaha kandi muzi ko tubakunda namwe muzabisore kurya munsi tariki ya gatatu z'ukwa cyenda akubita igikumwe ubundi ukaba wabera ukaba buzi mu mbere ni nko kwibakirikira uburenganzira bwa muntu gutora Frank rwose ni umuyoboro w'abishyiriye ukugera mu nteko ishinga amategeko tayari hanyuma ibitekerezo byawe ngo tayari ibitekerezo byawe bikagerayo hanyuma nitwa Jean Claude Ntezimana nkaba ndi umunyamabanga mukuru w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda cyangwa Democratic Green Party of Rwanda. uyu munsi mwiyamamarije Kabarondo ni Kayonza ariko Kabarondo twabonye nta kintu mwabwiye abaturage baho byatewe n'iki kubabwira twababwiye n'abayobozi bakuru ariko ntabwo abayobozi bakuru bavuze dufite gahunda y'uko abakandida bacu bose bagomba kugenda nabo bavuga babwira abantu mu manifesto cyane cyane ko bamwe mu bari bakandida baba baturuka muri utwo turere twose tuzengurukamo ni ukuvuga ngo abatora iyo babonye babona ari abana babo bakabona ari abantu bazi kandi nabo bafite ubushobozi bwo gushobora kubwira abantu ibyo bazaba bakorera igihe bagiye mu nteko. Niyo mpamvu tuba twatanze amahirwe kugira ngo buri muntu wese ashobore kuvuga, ndetse hano na Dr Frank nubwo avuze ntabwo byari ngombwa cyane, twateganyije abandi turavuga nta cyubwo nawe utavuze kare n'ubu wavuga, ariko mu busanzwe gahunda niyo kugira ngo abakandida bacu bose begere abaturage. Nibibi by'umuhango ngo tuzajye mu nteko niturangiza dusanga inteko yose n'ubundi ravugirwa na Dr Frank cyangwa nanjye cyangwa n'abandi basanzwe bavuga muri media, ahubwo nabo bamenye ko ibyo bari gusaba, izo nshingano bari gusaba bagomba kuzubahiriza, n'igihe bazaba bari mu nteko bagomba kubahiriza ibyo abaturage babatumye, bahagaruka no kubabaza ibyo bifuza ko babakorera. Ese ko twumisha hari imigabo n'imigambi myinshi inaha i Kayonza aho mwasanze yifashe gute ibibazo bafite muzayo? Inaha i Kayonza naho muri bimwe bafite biri muri manifesto yacu, harimo nka biriya by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, nabyo tubifite muri gahunda. Tuvuga ko igihe twajya mu nteko nkuko biri muri manifesto twashyiraho uburyo bw'ubucukuzi bunyuze mu mategeko, ku buryo n'abari abacukura ibyo bakora byabagirira umumaro. Aho tuvuga ko igihe twaba tugeze mu nteko twakora ku buryo
amabuye y'agaciro mbere y'uko ayoherezwa hanze ngo batugurire ku ifaranga rimwe, hano twabanza kuyahesha agaciro nako tukayatunganya, noneho ku buryo aba ashobora gusiga amadovize menshi gusumba uko bagaruka kutugurishaho bya bindi bavanye mu byo twabahaye baduhenda kandi twebwe baraduhaye make. Ni muri ubwo buryo twabishishikarije abantu bo muri Kayonza ko badutoye twabafasha muri iyo gahunda. Ikindi nuko nanone twasabye amajwi tuvuga ko igihe badutora twabafasha kubona amazi meza, bakabona amazi meza kandi menshi ku buryo bihaza. Ndatugana ku musozo n'ubwo butumwa mwabwira abaturage b'i Kayonza. Bimwe muri ibyo ni ibyo by'amabuye y'agaciro, ariko n'ibindi ni ibiri rusange muri manifesto yacu, ibijyanye n'uburezi aho tuvuga ko tuzazamura umushahara wa mwarimu, ibijyanye n'imisoro aho tuvuga ko tuzashyiraho uburyo bwo gusora neza, abantu baba bafite imisoro myinshi ariko ntibikureho ko basora, ariko bagasora imisoro itababangamiye, kubera yuko iriya misoro abaturage basora niyo kugira ngo igaruke ifashe abaturage. Ntabwo rero twibaza impamvu ntabwo twashyiraho imisoro gusa kugira ngo leta ibone uburyo, kandi leta nanone tuzi ko ari abaturage, ni ukureba kubalansinga tukavuga se leta ubushobozi ikeneye bungana gute, ubuvuye mu baturage bungana gute, abaturage basigaranye iki. Ni nka kuri uragira inka warangiza ukavuga uti ndayikama amata yose nyamaremo, icyo gihe mu by'ukuri ugomba kuyikama kandi wayihaye n'ubwatsi kugira ngo izane umukamo mwiza, ntabwo ari ugukama gusa utayiragiye mu bwatsi bwiza. Nibwo buryo tuvugamo imisoro. Imisoro ikwiriye kuba ifitiye akamaro leta, ko leta nayo ikora ibikorwa remezo, ari imihanda, ari amashuri, ari ibitaro, arizo za uburyo bw'imiti ifasha abaturage, ariko nanone ba baturage niho iva. Mu baturage igomba kureba ko nabo idasize ibahungabanije.